Ni mu birori byo guha impamyabumenyi abanyeshuri barangije muri Gasanze TVET School, ishuri ry'imyuga n'ubumenyingiro riherereye mu karere ka Musanze. Ni ishuri ryashinzwe n'abashehe batatu barimo Shehe Abdurahamide na Shehe Hamidu ndetse na Shehe Sibomana Saleh. Shehe Sibomana Saleh avuga ko nubwira ishuri ritangiye gutanga umusaruro ku bana b'u Rwanda ngo inzira yo kuhagera ntiyari yoroshye namba. Inzira y'urugendo ntabwo yari yoroshye nkuko twabigaragaje, ariko nyuma yo kwicara ku ntebe y'ishuri tukumva imvugo y'intumwa y'Imana ivuga iti umwiza nugira abandi akamaro, byatumye dutekereza kino gikorwa ndetse n'impanuro nyinshi cyane twavanye kuri nyakubahwa Perezida Paul Kagame ku nama nziza n'impanuro nziza yakunda kutugira muri diaspora, aho yakunda kuvuga agira ati aho ngaho mu mahanga muri hari byiza byinshi muzahabona, mubizane twubake igihugu cyacu cy'u Rwanda. Ingabire Marie Rose Aisha, umwe mu barangije muri Gasanze TVET School mu bijyanye n'ubudozi, avuga ko yatangiye gusogongera ku byiza byo kwiga ubudozi. Twarasohotse tujya ku murimo, njyewe nahise nshinga atelier, mfite atelier, mfite abanyeshuri 8 nigisha, mfite mama mashini 6, 3 ndayakodesha, andi 3 amaje kuba yanjye. Ndoda imyenda y'abagabo n'iy'abadamu, iy'abageni, byose ndabidoda. Ubu intumbero yanjye, mfite gahunda yo kwagura umushinga, nkagura imashini z'umuriro zihuta mu kudoda. Ishuri rya Gasanze TVET School ryiyemeje gushyira imbaraga mu kwigisha ubudozi n'amashanyarazi by'umwihariko akomoka ku mirasire y'izuba. Shehe Sibomana ati ibi bifite imvano. Impamvu ari byo twibanzeho cyane, akenshi usanga abantu bose barambara. Icyo ni icya mbere, nta utambara. Icya kabiri, nta utubaka. Ugende none ku iterambere ry'igihugu nuko bakeneye ko abantu bose bacanirwa n'amashanyarazi. Ariko si amashanyarazi gusa, nkuko mwabibonye hari n'amashanyarazi y'imirasire y'izuba. Imbaraga z'izuba nazo twarazigije, kuko ntabwo tuzakomeza gukoresha ingufu z'amashanyarazi gusa tudakoresheje n'ingufu z'izuba. Bimwe mu bitarakorwa ngo kandi bikenewe na benshi ngo nibyo barangije muri iri shuri biyemeje kuzakora ku isoko ry'umurimo. Hari nk'inyubako nyinshi twagiye twiga mu ishuri zikaba zitubakwa mu Rwanda. Izo nyubako ashobora kuziheraho akareba ukuntu bazubaka, akaba yaziheraho nawe ahanga ibye. Ubu ngubu niteguye gusohoka mfite ubumenyi ku bijyanye n'amashanyarazi, ku buryo ubu ngubu nshobora no kwesitara inzu cyangwa na etaje bikagenda neza. Bwana Karake Ferdinand, umujyanama wa guverineri w'intara y'Amajyaruguru, yasabye aba barangije kuzarangwa n'ubunyangamugayo mu rwego rwo kwiyegereza ababagana. Niba ujye uvugisha ukuri batangiye kuvuga ngo badozi bose n'abanyabinyoma, byaba ari ukwica wa mwuga twiza. Ujye ureba uvuguti kanzu ndayidoda mu minsi 3 cyangwa 4, noneho uvuguti amakanzu 2 ndayaha ibyumweru 2, ukabwiza umuntu ukuri. Buriya nicyo kizere umuntu agenda yiha mu mwuga akora. Rwose nagira ngo ibyo ngibyo, kuba inyangamugayo, kuvugisha ukuri, kutabeshya, ibyo byose ni ibintu tugomba gukora. Abanyeshuri bahawe impamyabumenyi bose hamwe ni 126, harimo abakobwa 108, mu gihe abahungu ari 18 gusa. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu Majyaruguru y'u Rwanda.